intera iri hagati y'isi n'ijuru, iyo ntera ntabwo ari ndende cyane kuruta igitekerezo kimwe cy'umugabo, ariko igitekerezo kizima. Amazi ashyushye yanduye, cyangwa se amazi yanduye gusa, ayo mazi n'ubundi uko yaba ameze kose yakonje, azimye umuriro. Tuzigira na rimwe wibeshye kubera ko watsinze abantu bose, wibeshye ngo baragukunze kubera ko umuntu watsinze agira inshuti nyinshi, nibyo. Ariko nanone umuntu watsinzwe ntitwakwirengagiza ko ari we muntu ugira inshuti z'ukuri za nyazo kuruta wa wundi watsinze. Ifi iyo irimo irareba, ireba ibiryo biri ku nshundura, nta kindi kintu ireba. Nanone umugabo abona inyungu, nta kindi kintu aba ashaka kuba yabona. Ibibazo biri mu iyo nzira ntabwo abireba, icyo aba atumbiriye ni inyungu iri imbere gusa. Umugabo ufite ubugungu udashaka gusangira n'abandi bizatuma uwo mugabo akomeza kuba yaba umukene, ntabwo azigera abo umukire kubera ko afite ubugugu. Ujye wibuka, nta nshuti ugira amagara mu buzima, nta n'imwe uretse igicucu, nacyo ntabwo ari inshuti yawe, kubera ko iyo izuba rigiye nacyo kiragenda, ariko byibuze cyo iyo izuba rigarutse nacyo kiragaruka. Bizakugora cyane gufata inkoko mu gihe nta bigori wayizaniye cyangwa se ibindi bintu irya bitumiza. Inkoko iza kubera ko hari inyungu igukeneyeho. Wowe nk'umuntu, kubera iki wajya ahantu mugiye neza uzi ko aho hantu nta nyungu uhafite? Inkoko ikurusha ubwenge kweri? Ikigori gikimwe gishobora kuba cyabaza ibibazo byinshi cyane, ku buryo abagabo icumi b'abanyabwenge bashobora kuba babisubiza bakaruha kubera gusubiza ibibazo byabajijwe n'ikigori gikimwe. Umugabo w'umukire cyangwa se w'umutunzi ni wa mugabo udafite amadeni. Ariko nanone umugabo w'umunyamahoro ndetse ubayeho neza ni umugabo udafite amapingu amuziritse ku biganza bye. Nushaka gufata ibintu cyangwa se kugira ibintu byinshi wibikaho, uzafate kimwe n'ibiganza byawe. Ariko nanone ufate ibintu igihumbi mu mutwe wawe ukoresheje ubwenge. Nta na rimwe bishoboka ntibizigira binakunda ko imbeba ebyiri zizabana mu mwobo umwe. Ntabwo byakunda, nibinakunda zikajyamo ntabwo bizarangira neza, bizarangira izo mbeba zicanye cyangwa se imwe yica indi kugira ngo indi ikomeze kubamo yonyine. Kwishyira hamwe kw'abantu babiri bakumva neza ko bafite unity, abo bantu ni isoko yo gutsinda. Mu gihe ubona neza ko ifarashi yawe ikomeye cyane, ifite imbaraga, sinumva impamvu wicara ahantu hamwe wakabaye utembera ukamenya ibice byose bigize isi ugashaka iyo amahirwe yawe ari. Tuzigire na rimwe utungurwa n'uko ibyishimo by'abamwe bisangwa mu myanda. Rero nufata iyo myanda ukayihanagura, uzamenye neza ko hari ibyishimo by'abantu bamwe cyangwa se abandi urimo urahanagura. Ntuzabona umugabo arimo aracukura icyobo ngo umuseke, kubera ko umuntu ushaka kubaka ikintu gikomeye ndetse kirekire cyane kuruta iby'abandi biramusaba gucukura umwobo muremure. Nimba mu mutwe wawe nta kintu kirimo, mu mutwe wawe hahanaguye, ubuzima uzabona neza ko ari bwiza butazigera buhinduka. Biroroshye cyane kuba wafata ifarashi yagucitse cyangwa se gufata urukwavu rwacitse rurimo rurirukanka, kuruta cyane kugarura ijambo ryasohotse mu kanwa kawe. Ntuzigere na rimwe utangira mu gihe ubona neza ko ufite ubwoba bwo kuba watangira. Ariko nanone mu gihe washirutse impumu ukavuga ngo ndatangiye, ntuzigere ugira ubwoba uzatangira umenya neza ko ugiye ugiye. Igisamagwe cyangwa se intare, imbaraga byaba bifite byose mu gihe babifunze umunwa bizicwa n'inzara. Nimba uzi neza ko wakoze ikintu cyiza, ukabona neza icyo kintu cyiza nyine wagikoze, ntuzigere uta umwanya wawe ujya gushakira ikintu kibi muri bya bintu byiza wakoze, kubera ko bizarangira ubonye icyo kintu kibi byange bikunde, usanga imbaraga watakajeho zipfuye ubusa. Ntuzigere na rimwe witera injegi cyangwa se ngo wikire hejuru ati kubera ko ntanywa inzoga sinzigera mpfa. Umuntu unywa inzoga arapfa, n'utanywa inzoga bose barapfa, kandi bose bapfira ku myaka ijya kungana, nta n'umwe urusha indi myaka yo gupfira. Ntuzigere ukuramo bote cyangwa se ikintu kikurinda mu gihe ukibona neza ko ukinyura mu gishanga.
umugore ungaburira uwo mugore afite agaciro kuruta mama wanjye wantaye. Ibikorwa byose wakoze kubera uburakari ufite, ubwo burakari bugatuma ukora igikorwa runaka, icyo gikorwa nicyo kizarangira cyanze nyine kuba cyakunda. Buri gihugu cyose gifite ibirangantego bitandukanye n'iby'ikindi gihugu. Buri muturage wese aba afite ikintu kimwe cyangwa se ikindi atandukaniyeho. Nawe byange bikunde ufite icyo utandukaniyeho n'undi. Nta mpamvu n'imwe rero guteshwa umutwe n'abantu ngo ntabwo umeze nk'abandi. Ntabwo umeze nk'abo nyine kubera ko buri muntu wese aratandukanye ku giti cyiwe. Nta n'umuntu uzigera umenya nk'undi. Buriya ipusi ikunda kuba yarya amafi akirobwa ku kanya, fresh fish, ya mafi nyine agifatwa ku kanya. Ariko ikibabaje nta na rimwe ipusi uzigira uyibona hafi y'inyanja cyangwa se iriba. Ku bakunzi bawe, abana bawe wabyaye bazajya bagaragara nk'abana beza ndetse baba bana b'abakunzi bawe nawe. Ariko ku banzi bawe, abana bawe nabo bazababona nk'abanzi bawe. Ujye urinda abana bawe abanzi bawe. Mu gihe wafunze imiryango yawe wifungiranyemo imbere, icyo gihe uzabura umwami w'abami w'aho hantu wifungiraniyemo gusa nyine. Intoki ukoresha urya nazo ntoki ukoresha wikorera amasuku. Rero ntagire igikorwa na kimwe uzigera ugaya cyangwa se usuzugure. Buri kintu cyose gikorwa mu gihe cyacyo kandi kigabwa agaciro mu icyo gihe cyakorerewe. Amajwi y'abantu bakuvuga nabi iteka ryose uzajya wumva ko ayo majwi ari hejuru ndetse arimo aravuga cyane kuruta iryawe. Ariko nanone tuzigere na rimwe utuma ayo majwi agira icyo aguhindura cyangwa se ngo akuhindurire inzira ugendamo cyangwa se ngo imipango yawe. Tuzigere na rimwe ufata umutavu mutoya ngo uwo mutavu utangire ufate nabi uwiremamo umutima mubi. Uwo mutavu uvuyemo igisamagwe. Umugozi wose uko wamera kose ushobora kuba wacika. Ahubwo ikibazo gihari ni bande bari kuwo mugozi cyangwa se niki kiziritse kuwo mugozi gishobora kuba cyatuma wacika. Iyo kintu wakabaye wibaza ariko umugozi wose ushobora kuba wavunika. Ubukire burenze ubundi cyangwa se ubutunzi burenze ubundi ni ubumenyi. Ubutunzi burimo hagati n'abana. Ubutunzi buciriritse bwo hasi cyane ni ubutunzi bw'ibintu. Uko wumva iby'abandi bavuze cyangwa se uko wumva amagambo akomoka hanze, niko ugenda wongera urujijo wifitemo muri wowe. Byaba byiza ukiga kumva bikeya kugira ngo wigabanyirize urujijo. Nta na rimwe bizigera bikunda ko umunyabwenge azigera agwa hasi nk'ikigoryi. Ikigoryi kizagwa hasi nk'ikigoryi n'umunyabwenge azagwa hasi nk'umunyabwenge. Ifarashi ya nyuma, iyo farashi izikorera imizigo irenze iy'izindi zagiye mbere. Icyo rero aruta cyane ifarashi ikagenda mbere kubera ko ifarashi yagiye mbere ntabwo izikorera imizigo nk'ifarashi iri bugende nyuma. Byaruta cyane nkababara byabana ngombwa nkagira ibikomere ndimo ndashaka kwishyira nkizana. Kuruta cyane uko nzababara mu gihe hari undi muntu nyicaye ku gakano nta kintu nabasha kubihinduraho. Ntagira umunsi n'umwe uzicara wumve ko wicaye gusa. Iteka ryose ujye wicara ufite ikintu wicariye. Ntuzigere na rimwe utungurwa mu buzima umuntu nakubwira ngo yagiye mu ishyamba ntiyabona ibiti. Hari abantu benshi cyane bagenda mu ishyamba ariko nanone badafite ubwo bushobozi bwo kureba ibiti ngo babibone neza nyine ko ari ibiti barimo barareba. Inyama izaryoha mu gihe iyo nyama yatetswe cyangwa se yokejwe igashyirwa mu kanwa. Ariko nta na rimwe inyama izigera iryoha mu gihe iyo nyama itigeze itekwa uyiruzi nyine ukayikanurira gusa utarayirya. Inyama iryoha mu gihe wayiriye. Izuba rimurikira isi ariko nanone ubumenyi bukamurikira umugabo. Ugomba kumenya neza ko buri gihe mu gihe cy'imvura hazaba hatose, nanone mu gihe cy'izuba hazaba hari ivumbi. Ibintu ku isi biremye ku buryo buri kintu cyose kiza mu gihe cyacyo. Nawe ugomba kumenya neza ko ugomba kuva iyo ugomba kuba waba mu gihe cya nyacyo. Nuhabwa impano, iyo mpano ivuye ku mwanzi wawe. Iyo mpano nushaka uzayitandukanye n'izindi mpano wakiriye kubera ko hari igihe uba usanga ari ikirimbuzi bakwihereye kugira ngo baguhe impano. Inseko y'umuntu iyo nseko iba ishyushye kuruta ubushyuhe buva ku zuba. Iteka ryose ibibazo bizaza wabishaka cyangwa se utabishaka.
nujya gutera ibuye ntuzaritere hejuru yawe kubera ko iryo buye rishobora kuba ryakugarukira rikakumena umutwe. Nutera ibuye uzuritera kure nyine apana kuritera hejuru yawe. Ntuzigere ukora igikorwa ubona neza ko kizakugaruka kikakumerera nabi. Ujye wirinda kumenywa n'abantu cyane kubera ko kumenywa n'abantu cyane hari igihe bitaguha inyungu ahubwo bikuzanira gushungerwa no kuba ikiganiro mu bandi. Ntibizagutangaze ko imbwa nyinshi zishobora kuba zafata amagufa zitabasha no kuba zarya ari ukumva neza ko zishaka kuyajyana gusa. Umugabo wakoze ibyo yagombaga gukora mu myaka yiwe nta na rimwe azigera yicuza mu busaza bwiwe. Nanasaza uzumva neza ko ari ikintu yishimiye kuba yarashaje. Ikintu cyose kivuye kwa mama wawe cyangwa se cyakuriye mu gihugu cyawe icyo kintu iteka ryose kizaba kiryoshye. Byaruta cyane ukaba umutwe w'urushishi aho kugira ngo ube umurizo w'intare. Icy'ingenzi ni ukubona inshuro imwe kuruta cyane kumva inshuro igihumbi. Umugore n'umugabo bashobora kuba baryama ku musego umwe bagasinzira ariko abo bombi bafite ibitekerezo bitandukanye ndetse banagira inzozi bakagira inzozi zitandukanye. Inkweto cyangwa se umwenda wadozwe neza uwo mwenda nimba ari uw'agaciro ntabwo uzambarwa ahantu hose habonywe. Uwo mwenda uzajya wambarwa mu gihe biri ngombwa. Inshuti nyanshuti ni ya nshuti yaba ifite ikintu udakunda inshuti uzakomeza uyikunde kubera ko nyine ni inshuti yawe. Uko ibisambo byanga ukwezi n'injoro nako umugabo w'umunyamafuti yanga umugabo utagira ayo mafuti. Umugabo wese ukunda ubukene uwo mugabo ntabwo azigera aba umukire kubera ko nyine akunze ubukene. Nanone umugabo ushaka kubaho wenyine uwo mugabo ntabwo azigera agira umuryango. Umuyobozi wa nyawe ntabwo azigera yishima mu gihe abaturage be batishimye. Umuyobozi wa nyawe yishima mu gihe abona abaturage be bishimye. Ugomba kumera nk'umuyaga kubera ko umuyaga ugerera ahantu hose icyarimwe ndetse ukihuta cyane ku muvuduko uri hejuru. Ingabo nkeya zakurinda ziruta cyane ingabo amagana zakureberera uri murapfa ntacyo zakora. Nimba uzi neza ko uri murubaka ahantu haba amabuye ahanantuka bizagusaba kubaka ibikuta bikomeye bizabasha kuba byakihanganira ya mabuye. Nuko ariko sa ukubaka ibikuta byoroshye umenye neza ko nawe bizakugwaho. Nimba ubizi neza ko utarabona ifarashi ntuzaterwa ipfunwe ryo gutwara indogobe. Nta kintu cyiza kiba muri buri kintu. Ikintu cyiza uzakibona mu kintu mu gihe icyo kintu kirangiye. Umugore wese uguca inyuma ushobora kuba wamumenyera mu bintu byinshi bitandukanye ariko iby'ingenzi ni bibiri. Ariko ibyo bintu by'ingenzi nanjye ubwanjye ntabwo mbizi. Naho umugabo udakunda abana biwe yibyariye uwo mugabo ntaba atandukaniye n'inzoka. Jya mwakoze kubana nanjye jya mwumvaga ugutegura ndetse nkanakugezaho nk'ibisanzwe. Ndi Oliver Regra. Nimba uri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu. Nimba uri mushyashya ukaba ukoze subscribe nanone Imana iguhe umugisha mugire Imana n'amafaranga. Jya mwumvaga ugutegura ndetse nkanakugezaho nk'ibisanzwe. Ndi Oliver Regra. Yeah, hasta la vista.